hari igihe mu buzima bw'umuntu usanga adahirwa mu rukundo rwe, iteka uko yinjiye mu rukundo nirumare kabiri, niyo rwatinda ugasanga birangiye batandukanye. Ibi ni ibintu rero bishobora gutuma udahirwa mu rukundo. Hari impamvu nyinshi zishobora kuba zabitera, ariko tugiye kurebera hamwe impamvu eshanu muri zo. Iyi ni M250 TV, kura subscribe ujye ubona ibyo tugenda tubatangariza buri munsi. Impamvu ya mbere ni ukwibwira ko uzi byose. Abantu benshi bakunda kwibeshya ko bazi iby'urukundo, bakicara bakumva barageze. Kwiga imiterere n'imihindagurikire yarwo ni uguhozaho. Urukundo ni ishuri nk'ayandi yose, uko wahoze uri kera ubungubu si kuri, kuko umukunzi wawe nawe yahoze ubungubu ntago ariko ari nawe. Urukundo mwakundanaga si ko rukira ubungubu, rushobora kuba rwariyongereye cyangwa se rwarakonje, hari ibihinduka. Kugukunda cyangwa gushaka kagukunda nka kera ni ukwibeshya. Ushobora kuba waramukoreye amakosa akagenda agabanya urukundo agukunda, ushobora kuba waragabanyije umuvuduko mu rukundo akaba yarabonye abandi bakurusha kumwitaho. Birashoboka ko yahindutse bitewe n'impamvu nyinshi, nawe rero ukagira ngo uri mu rukundo. Impamvu ya kabiri ni kutizera. Kutizera ni umwanzi w'urukundo. Uko waba uri mwiza kose, uko waba ufite igikundiro kingana gute, iyo nta kizere wigirira byakugora kureshya abasore cyangwa se kwegera inkumi ngo uyiterete. Kutizera byangiza byinshi, ukiyumva nk'umuntu woroheje usuzuguritse, kandi mu rukundo iyo utangiye kumva wiheje byose biba byagupfanye. Impamvu ya gatatu no kwikunda. Umubano n'urukundo bibaho kubera ko hari abantu barenze umwe basangiye cyangwa se bagaragarizanya amarangamutima. Kwikunda ukumva ibintu byose byiza ari wowe bigomba gukorerwa, ukumva ko wowe utashimisha mugenzi wawe bizatuma uhora mu ikorosi ryo gutandukana n'abo mukundana. Bimubera umutwaro ngo wumve ko ari we ugomba gutuma wishima we wicariye. Ibyishimo wifuza, urukundo ushaka gukundwa, ntibyakunda nta ruhare ubigizemo. Gukurura wishyira rero ntacyo bimara mu rukundo. Impamvu ya kane, wishyizemo ko ntawe urukundo rwanyu ruzagera. Guhora iteka utekereza ko urukundo rwanyu ntawe ruzagera bituma udatera imbere, ntunakore ibyo usabwa. Mugenzi wawe agera hakarambirwa akishakira abazi icyo urukundo ari cyo. Ni byiza ko utabona urukundo rero urimo nk'urujya mu manga, ahubwo ko ruri gutera imbere kandi nawe ugomba kubigiramo uruhare. Impamvu ya gatanu ni amahitamo mabi. Guhitamo neza umuntu mukundana, uwo muzabana karamata, niyo turufu yo kuryoherwa n'urukundo. Urukundo rukubera rwiza iyo ukundana n'umukunzi mwuzuzanya. Niyo hagize ibibazo bivuka, kubera ko muhuza murabiganira bikarangira. Gukundana n'umuntu ukumva umuhora hafi utifuza ko hari ikibi cyakugeraho, mwakumanya amahembe akawa mugani mukabasha kwiyunga, nibyo bizakubwira ko wahisemo neza. Iyiteye kuhitamo umukunzi utagendeye ku rukundo, hari ikindi ukurikiye cyangwa se abukurikiyeho ntubimenye, bishobora gutuma uzahora n'intimba iteka ryose. Udahirwa na buri rukundo rwose winjiyemo bishobora kukwangiriza ubuzima n'intekerezo, ukiheba kandi bitari ngombwa. Rero gukosora aho ubona hagombaga gukosorwa, igira ku makosa yahahise yakubayeho. Wikwinjira mu rukundo buhumyi, hitamo neza, wirinde kwikunda, wiyizere, ibindi byose bizana. Iyi ni M250 TV mu gice cyahariwe urukundo. Nimba wakunze video ukora like, ntiwibagirwe gukora subscribe kandi kugira ngo inkuru tugenda tubagezaho ntizikajye zigucika. Ukore no kukazogera kugira ngo ujye uhita ubibona mu ba mbere. Njyewe nari Muhire, ndabashimiye.